Yesu ashimwe bakunzi bakwizera Yesu TV ndabaramukije mu izina rya Yesu ndabakunda cyane. Nejejwe n'uyu mwanya mwiza nanone mpawe n'Imana wo kongera kuvugana namwe ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ndarikunda cyane. Ijambo ry'Imana ndarikunda cyane kuko namaze guhishurirwa ko rikenewe. Namaze guhishurirwa ko ijambo ry'Imana turikenewe, turikeneye. Ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye. Ijambo ry'Imana namaze kubona ko ari ngombwa, ni ryiza. Ntabwo rero ndabashishikariza kurikunda, nanjye ndarikunda. Ndarikunda kandi kurikunda byangiriye umumaro. Byangiriye umumaro cyane gukunda ijambo ry'Imana, kurisoma kenshi, kuryigaho, kurisobanuzaho, ukanabaza, ukabaza abandi ku bijyanye n'ijambo ry'Imana. Bigira umumaro mwinshi, bigira umumaro mwinshi. Birubaka, byubaka ubugingo, umuntu akumva ubuzima bwe buri kugenda buhinduka, akumva arakomeye, akumva arahagaze neza kubera ijambo ry'Imana, kubera ko ijambo ry'Imana niko kuri. Niko kuri kandi riravuga ngo muzamenya ukuri, kandi mumara kumenya ukuri, ukuri niko kuzaba batura. Ni ukuvuga ngo abantu babaswe n'ibintu byinshi, ariko ijambo ry'Imana rirabatura. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye rero ko nongeye kujya kubona amahirwe, ni amahirwe yo kongera kurisangira namwe muri uyu mwanya mwiza Imana ibiduhaye, umwanya w'umugisha. Reka tubanze dusenga Imana. Mwami wacu Yesu, ndagushimye, ndagushimye kuko uri Imana yo gushimwa, uri Imana ibereye amashimwe, kuko ibyo ukora ni byiza kandi bituma tugushima. Ntabwo rero tuzigera turambirwa kugushima, kuko igihe cyose urakora, igihe cyose urakora kandi ukora byiza. Ni nayo mpamvu natwe iminwa yacu izahora igushima, kuko ni nacyo wayiremeye, waturemeye kugira ngo tujye tugushima, tuguhimbaze, kuko ibindi byose urabishoboye, ibindi byose urabikora. Ndagushimira muri uyu mwanya mwiza umpaye wo kuganira na bene Data ku ijambo ryawe. Uyu ni umwanya w'igiciro, ni umwanya w'umugisha, ndabigushimiye Mwami. Nciye bugufi rero kugira ngo mbanze nezwe n'amaraso yawe Yesu, unyeze weze iminwa yanjye kugira ngo mbashe kuvuga mbwijwe nawe, kandi ibyo mvuga bigirire bene Data akamaro, nanjye bingirire akamaro. Twese dusangire ukuri ku ijambo ryawe Mwami, kuko ijambo ryawe ni ukuri, kandi ukuri iyo tukumenye kuratubatura, tukabohoka, tukabaha amahoro. Mwami Yesu, ndinyize ngo rero usobanure nanjye muri uyu mwanya, ndetse abaye uvuga ngiye kubera igikoresho, mvuge mbwirijwe nawe, ijambo risohoka muri njye ribe ari ryo ushima, ari ryo ushatse, kugira ngo bene Data bakiri bifite umumaro kandi bigire aho bidukura n'aho bidushyitsa muri uru rugendo tugana mu bwami bwo mu ijuru. Urakoze rero Mwami, n'ukuri ubwoko bwawe ubuhaza umugisha, abagutegera amatwi, abafite inzara n'inyota byo kumva ijambo ryawe, ngo ujye ubaha umugisha uko bugiye, uko bwije. Abashaka inzira zawe Mwami, abashaka kumenya ibyo ushaka, buri gihe ubaha umugisha, kandi ukomeze kudutera twese inzara n'inyota byo gukunda ijambo ryawe, kuko nibyo kurya by'ubugingo. Urakoze rero, ngwino ugaragare muri uyu mwanya, icyubahiro cyose kibi cyawe byose mbisabye mu izina rya Yesu, amen. Bene Data, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Impamvu ari ubuzima ni uko na rya rindi tuba twarafashe mu mutwe, niyo ryongeye kugaruka imbere yacu, burya haba hari impamvu. Riza ririshya, riza rizanye ibindi bishya, riza rizanye ubuzima, riza rije kutugira bashya. Niyo mpamvu tutarirambirwa. Ntabwo ijambo ry'Imana, ntabwo wavuga ngo nasomye Bibiliya ngo ndayirangiza hanyuma ngo urekere. Oya, kwa kundi abantu basoma ibitabo, ugasoma igitabo umuntu akaba yavuga ati nasomye igitabo iki n'iki ndakirangiza. Abiga hari igihe bategekwa gusoma ibitabo bakabisoma bakabirangiza. Kenshi umuntu agize amahirwe akarangiza igitabo yumva yishimye, ariko si kenshi ugira inyota yo kuba wakongera kugisoma, kuko uravuga ngo kiriya narakirangije, aho ugashaka ibindi. Ariko Bibiliya rero biratandukanye. Bibiliya ntabwo ari igitabo, ntabwo ari igitabo nk'ibindi. Bibiliya ni ubuzima, Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Bibiliya irimo ukuri, Bibiliya irimo ijambo rihindura, ijambo ryigisha. Ni ibyo kurya, ni ibyo kurya. Niyo mpamvu niyo rigarutse riza rizanye izindi ntungamubiri zindi,
Imana itugirire neza. Uyu munsi Imana yampaye kuvugana namwe kuri Zaburi ya mbere. Zaburi ya mbere turayizi, abenshi banayifashe mu mutwe, ariko uyu munsi je ari nshyashya. Imana itugirire neza. Zaburi ya mbere ndayikunda, ni amagambo meza ari mu buzima. Ari mu buzima, iyo uyumvise neza, ukayikoraho meditation, uhita wumva iri mu buzima. Irimo inyigisho zikomeye, ndayikunda cyane. Reka tuyisome hanyuma tuyiganireho mu mwanya utari munini. Zaburi ya mbere. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Wazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Imana idufashe. Iyi ni Zaburi tuzi, aya magambo tuyumva kenshi, ariko iyo yatekerejeho cyane usanga ari amagambo akomeye. Ni amagambo akomeye, ni amagambo arimo inyigisho zikomeye kandi zifatika, arimo inama, arimo impuguro, arimo ubuzima. Ubuzima. Iyo tuvuga ubuzima, mu by'ukuri abantu bakeneye ubuzima, bakeneye kubaho, bakeneye kugubwa neza, ariko Bibiliya ni umuyoboro utuganisha mu byiza. Harimo impuguro zitwigisha, harimo ubwenge. Umuntu umwe yaravuze dukurikije Bibiliya nyine, cyane nko mu migani yanditswe na Salomo, Bibiliya itwereka ko hari abantu babiri, hari umunyabwenge hakaba n'umupfapfa. Iyo Bibiliya icyo nyikundira ni uko igira abantu abanyabwenge, ikabakura mu bupfapfa ikabashyira mu bwenge. Ndayikunda cyane Bibiliya. Iyi Zaburi ya mbere rero yavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Iyo usesenguye iyo nteruro usanga ko hariho abantu babi. Kuri iyi si hariho abantu babi. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, kuko barahari. Iyo urebye isi naho igeze usanga hari abantu babi. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi yabo. Migambi y'ababi. Ngo ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Byumvikane ko isi irimo abanyabyaha kandi benshi. Ariko urahirwa utagendera mu nzira zabo. Ngo ntiyicarane n'abakobanyi. Nibwo ngo abakobanyi nabo barahari. Baradukikije. Dukikijwe n'abakobanyi. Abantu bakobana, abantu batemera abandi, abantu batemera ubutumwa bwiza, abantu batemera inzira y'agakiza, abantu bakobana, abantu bakoba, abantu b'Imana, abantu babapinga, abantu badashaka kumva ukuri, aho ni abakobanye. Imana idufashe. Ariko ngo hahirwa umuntu uticarana n'abakobanye. Ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Amategeko y'Imana. Ibyo tubwirwa n'ijambo ry'Imana. Hahirwa umuntu ubyitaho, umuntu ubiha agaciro, umuntu uhora afite inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana, umuntu wumva ashaka gusobanukirwa n'iby'Imana ishaka, umuntu ukunda gusenga, umuntu ukunda abasenga, ukunda abakozi b'Imana, ukunda ibyo bavuga, ukunda ibyo bakora, agahora yumvaye ubushakashatsi bwe bwaba kuri ibyo, kandi akumva abikunze. Warahirwa umuntu ukunda gusoma ijambo ry'Imana, umuntu ukunda kurisobanukirwa. Njya mbona, urabona tekinoloji igeze kure, social media iraca ibintu ku isi, abantu bumva byinshi, abantu bareba byinshi, abantu bapostinga byinshi. Ariko hari abantu bakunda gupostinga ijambo ry'Imana,
reka mbabwire ko bahiriwe. Haleluya. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo barahirwa. Kubera ko ijambo ry'Imana riri muri bo kandi yumva yarisangiza abandi. Bitabujije ko hari n'abapostinga ibindi, hari abapostinga inkuru zisetsa, babona bo bafite umugambi wo kugira ngo abantu bishime, ntabwo ari bibi. Ni ukuvuga ngo buri wese afite icyo akunda, buri wese afite ibimwuzuye, abantu baratandukanye, buri wese afite amarangamutima ye. Hari n'abandi babuzuwe na politike, akaba ataryama atari ibyo politike bigeze, ubwo ibyo yahisemo. Ariko Bibiliya iratubwira ko abahirwa ari abishimira amategeko y'Imana, bashimira amategeko y'Imana, bishimira ijambo ry'Imana, abo barahirwa cyane. Ni abanyamahirwe. Ubwo rero abantu bapostinga ijambo ry'Imana barahirwa, abantu bapostinga indirimbo z'Imana barahirwa, abantu bapostinga abavugabutumwa barahirwa, abantu bavuga ijambo ry'Imana barahirwa, abantu babwiriza ubutumwa bwiza barahirwa, abakozi b'Imana barahirwa, abaririmbyi, abanyamasengesho, abahanuzi. Nagira ngo babwire ngo murahirwa. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Burya umuntu agira amahitamo ye kandi ni uburenganzira bwe, kandi Imana niko yaturemye. Imana yaraturemye irangije iduha guhitamo icyo dushaka. Ni uburenganzira bwacu. Ushobora guhitamo kwemera Imana no kuyikunda n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Ayo ni amahitamo yawe. Hari n'undi ubyanga udakunda ibintu by'Imana, ngo nawe ni amahitamo ye. Ariko burya ngira ngo hari tumaze no kubona dufite experience y'ubuzima. Ubuzima bubitse byinshi, iminsi ibitse byinshi. Ariko wenda dusubiza amaso inyuma cyangwa se tunakoze ubushakashatsi, mu by'ukuri abanyamahirwe baraboneka. Ni abanyamahirwe baraboneka, abantu batuje baraboneka, abantu babayeho neza baraboneka. Ya, nubwo bamwe wenda babyirengagiza cyangwa se ntibashake no kubyitaho, ariko tutabiciye ku ruhande, hari abantu babarahisemo neza. Nko guhitamo gukorera Imana uhisemo neza, guhitamo umwami Yesu uhisemo neza, kuko arashoboye. Ni umwami, umwami ushoboye, ni umwami uzi byose, umwami utarwanira ku butoni. Umwemera wese ukora ibyiza aramwemera, mu mahanga yose, mu ndimi zose, mu moko yose, ukora neza yesu aramwemera kandi akamugororera. Ibyo turabizi. Nubwo benshi badashaka kubyitaho no kubimenya, ariko ni ihame ntakuka. Ukora ibyiza wese agororerwa. Aha ngaha naho rero ijambo ry'Imana riratubwira ko umunyamahirwe ari udakurikiza imigambi y'ababi. Udakurikiza imigambi y'ababi arahirwa, kubera ko ababi bariho. Ngo ntace mu nzira z'abanyabyaha, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Abanyabyaha bariho, bariho. Ariko urahirwa niba utagendana nabo ngo ukore nk'ibyo bakoze, kandi ngo ntiwicare n'abakobanyi. Abakobanyi bariho, bariho buzuye isi. Ariko ugira amahirwe n'uticarana nabo. Imana idufashe cyane, kandi Imana idusobanure, kuko iyi Zaburi ndayikunda cyane. Amategeko y'Uwiteka ari byo Imana idusaba. Urukundo, kubabarira. Imana idufashe. Hari ibyo Imana ikunda, hari ibyo Imana ishaka. Bitugira abanyamahirwe, bikatugira inkoramutima z'Imana. Iryo jambo inkoramutima y'Imana ndarikunda, kuko iyo uri inkoramutima y'Imana uri umunyamahirwe akomeye cyane, kuko Imana burya hari ukuntu iba yarirahiye. Hari ukuntu iba yarirahiye ko izakugenza, hari ukuntu iba yarirahiye ko izagutabara, hari ukuntu iba yarirahiye ko izakugirira neza, hari ukuntu Imana yirahira. Ariko yirahira ku nkoramutima zayo. Yarirahiye kuri Aburahamu agiye gutamba Isaka, yavanga ngo ngenje utyo, nzaguha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, uzaguha umugisha uzaguhesha umugisha nzawumuha. Kubera ko yumviye Imana akora ibyo bushake bwayo. Irongera irahira kuri Dawidi, kubera ko Dawidi yangaga umuntu usuzugura Imana ya Isiraheli, akanga umuntu yivuga nabi.
aravuga ati sinshobora kwemera ko Goliyati akomeza guhangara ubwoko bw'Imana butuka ku manywa n'ijoro iminsi 40 yabuhungiye. Se Dawidi arirahira ati ndagiye ikiba kibi ariko sinshobora kwihangana, ntabwo nakwihangana umuntu usuzugura Imana ya Isirayeli, ntibibaho. Imana iranyurwa, irirahira, irirahira. Tugambi uzahora mu nzu yawe iteka ryose, Dawidi. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Umuntu rero Imana ikunda, umuntu wishimira amategeko y'Imana, akishimira ijambo ry'Imana, akishimira gukorera Imana, akishimira kuvugira Imana, muri we ibintu by'Imana bikaba byuzuye. Ahangaha Imana iravuga ngo uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyere imbuto zakigihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Mbega ibintu byiza! Muri iyi si abantu bashaka gutera imbere bagerageza gukora ibintu bitandukanye, ariko ni byiza kumva Imana ikubwira ngo icyo uzakora cyose kizakubera cyiza. Umushinga uzatangira Imana izawuha umugisha, ibyo uzashaka gukora Imana izabiha umugisha. Ni ibintu byiza kuko abantu bashaka gutera imbere mu buryo bwose, ariko ibi bikora wubaha Imana, wubaha Imana, Imana ibiha umugisha. Imana idusobanurire ngo ariko ababi ntibamera batyo. Nababwiye ngo ababi bariho, bene Data ababi bariho, ni ukuri siriho ababi. Ngo ariko ababi ntibamera batyo, ahubwo bahabana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Ngo nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Hari abanyabyaha hakabaho n'abakiranutsi, ni impande ebyiri. Ariko ngo abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi, kuko hari byinshi bizabatsinda, imirimo yabo mibi izabatsinda, ibikorwa byabo bibi bizabatsinda, imitima mibi yabo izabatsinda, imirimo mibi, ubugome bwabo, ububi bwabo buzabatsinda. Ariko abakiranutsi bo nicyo bazakora cyose kizababera cyiza. Imana idufashe, ni ukuri Imana itwigishe. Ngo kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Reka mbabwire bene Data, Uwiteka aratuzi, azi ibyo twibwira, azi ibyo tugambirira, azi imigendere yacu, azi imyicarire yacu, azi imivugire yacu, azi imitekerereze yacu. Uwiteka aratuzi, Uwiteka aratuzi bene Data. Hari igihe kigera mugasanga uri mu buzima busa nkaho bugoranye, urasa nkaho ugoswe. Kuzi mwana umwe yaravuze ati nubwo n'ibintu byakomeye ntuzisobanure, kubera ko Uwiteka ni aragusobanura. Hari igihe ugera ugasa nk'ugiye mu karengane, utazi n'impamvu, utazi n'aho biva, ukabona uranzwe, urashinjwa ibintu mu by'ukuri utanakoze, ugasanga isi irakwasamiye, abantu baguhagurukiye. Ariko reka nkubwire, Uwiteka aratuzi, Uwiteka aratuzi. Kwisobanura cyane si ngombwa. Nshobora kwisobanura nshaka kwigira umwere kandi ntari we, aho ni ikibazo. Hari n'igihe abantu bashobora kugusobanura bagushinja ibintu kandi atari byo. Uwiteka arabizi. Reka mbabwire, ujye uharanira gukiranuka muri byose. Nene Data, ujye uharanira gukora ibyiza n'umutima wawe, uhamanye n'umutima wawe kuri mukora ibyiza. Kuko amagambo menshi ntabwo ari yadusobanura. Oya, burya niyo watangiye kuvuga amagambo menshi cyane y'ibyo ukora n'ukuri n'ukumeze na wapi, ntabwo aribyo bigusobanura cyane. Kuko kenshi ntabwo ibyo tuvuga n'ibiri mu mutima akenshi ntibinahwana. Hari abantu bazi kwisobanura cyane, hari abantu bazi kwisobanura, hari abantu bagira akarimi keza niko bavuga, ariko mu by'ukuri mu mutima atari ko biri. Kandi no mu basenga bibamo, no mu basenga bibamo, kubera ko nababwiye ngo social media yashyize ibintu hanze,
najya no kuri social media uzasanga abasenga abakozi b'Imana naho harimo ibibazo. Niyo mpamvu uvuga ngo kwisobanura cyane si ngombwa. Ibikorwa ahubwo ibikorwa byiza burya biruta amagambo. Kandi cyangombwa nuko Uwiteka tuzi ijambo ry'Imana niko rivuze ngo kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi ngo ariko inzira y'ababi izarimbuka. Nuko ibyo twakora byose Uwiteka aratuzi, aratuzi, Uwiteka aratuzi, azi ibyo twibwira, aratuzi cyane. Gusa icyo nkundira Imana ni uko iyo Imana yo ubwayo ibyo yibwira ntabwo bijya bikorana n'ibyo abantu bibwira. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Uwiteka aratuzi, Uwiteka aratuzi mbere n'inyuma aratuzi. Kimwe cyo niwe waturemye, ikindi yaduhaye uburenganzira bwo guhitamo kandi yadushyize icyiza n'ikibi imbere ngo duhitemo. Nuko rero amahitamo yacu Uwiteka arayazi. Uwiteka azi imigendere yacu, azi imivugire yacu, imitekerereze yacu, imikorere yacu, byose Uwiteka arabizi. Imana idusobanurire. Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, arayizi. Mwene Data arayizi. Ariko inzira z'ababi zo zirarimbuka. Nta n'umunyabyaha urama, nta n'umubimba. Inzira z'ababi nyine ni iz'ababi. Bibi biba ari bibi. Kandi ngo ntabwo igiti cyiza cyakwera imbuto mbi. Nta nubwo igiti kibi cyakwera imbuto nziza. Ni nayo mpamvu Uwiteka tuzi. Azi niba turi ibiti byiza byera imbuto nziza, azi niba turi ibiti bibi byera imbuto mbi. Ibyo byose Uwiteka arabizi. Uwiteka arabizi. Imana idufashe. Uwiteka aratuzi. Azi uko turi, azi uko dutekereza, kamere zacu arazizi. Niba uri umuntu ukunda kugirwa inama arabizi. Ariko niba uri wa muntu uvuga ngo uko ndi nuko nta kindi ushaka kumvuga gikora ibyo wishakiye arakuzi. Uwiteka aratuzi. Uwiteka aratuzi. Icyo ujye ukimenya mwene Data wicaye wenyine wiherereye ujye umenya ngo Uwiteka aranzi. Ujye wibwira ngo Uwiteka azi abantu gutya. Umuntu nanaguhemukira ntugashake kumwitura inabi yakugiriye. Ujye uvuga uti Imana urabizi, urabibona gusa. Muntu naguhemukira akakubabaza bimwe Yesu we kumwe urarurira ujye Uwiteka uti Uwiteka urabizi byose urabizi Imana urabizi Uwiteka urabizi Uwiteka uranzi Uwiteka uramuzi uramuzi Imana uramuzi. Musabire guhinduka, musabire gukizwa, musabire kumenya Imana. Ntucire Uwiteka. Ntabwo Imana ibikunda. Ntabwo ucumuze. Ntabwo ucumuze. Ujye ubwira Imana uti Imana urabizi. Niko Dawidi yabwiye Sawuli amubwira ati nakubabariye kuko nta bukoko kwanjye kwari gukoraho kuko nzi neza ko wimiswe n'Uwiteka. Niyo mpamvu nakuresa igihe musangaga mu buvumo. Aravuga ati ariko Imana ubwayo aba ari yowe itubera umucamanza njye nawe. Imana aba ariyo ihora kuko uwahemutse iramuzi n'uwahemukiwe iramuzi. Nuko nguko Imana imeze. Izi uhemuka, izi n'uhemukirwa irabizi. Ntabwo ari ibyawe rero byo gushaka kwihimura, ntabwo ari ibyawe byo gushaka no kwerekana ko uri umwere. Uwiteka arabizi. Uwiteka arabizi. Uwiteka arabizi. Tujya dukunda kubona muri iyi minsi ingo zisenyuka, ugasanga umugabo n'umugore biranze, biranze yewe bageze no ku rwego rwa divorce, baranatandukanye, bakoze ikintu kibi. Burya gutandukana ni ikintu kibi. Bakoze ikintu kibi, bababaje abana,
mana yanjye baba teye kuzabaho nabuzima bwawo bwose babona umwe yaragiye undi yaragiye tujye dukunda kuvanga uburya byanze bikunze gutandukana kw'abashakanye haba harimo nyirabayazana haba hariho uwabiteye wewe unakananirwa kwihangana kuko hari n'ubishaka undi akihangana kandi urugo rugakomeza rukabaho umuntu akakunanira kandi ukamwihanganira ntibibaho se murabizi ko bibaho hanyuma iyo waraniye kwihangana birasenyuka ariko kenshi aho naho muzakora ubushakashatsi bene data muzakora ubushakashatsi mwabonye ko no mubasenga mwabonye ko no mubitirirwa izina ry'Imana iyo ndwara naho yagezeyo ariko reka mbabwire muzamfashe dukora ubushakashatsi kenshi nyirabayazana kenshi intandaro y'ikibazo aho yakomotse uwo muntu na nyuma yaho y'ibi byabaye byose nta mahoro agira muzabigenzure muzabibona nta mahoro agira kuko nta mahoro y'umunyabyaho nyirabayazana nyirukuzana ikibazo akakiremereza akaba mubi agakora bibi nta mahoro agira ntayo tujya tubibona ingo zigasenyuka nibyo abana bakababara inshuti zikababara ababyeyi bakababara abaturanyi bakababara itorero rikababara ryakoze ibishoboka byose ryarabunze ryabagiriye inama abantu baranze abantu bakanga ariko umutwe uremereye cyane wazanye ikibazo akaba ari nawe ugikomeza uwo na nyuma yaho na nyuma y'iryo tandukana nta mahoro agira ahinduka nk'inzererezi akamera nka gahini Imana idufashe kandi Imana idufashe ujye wirinda kuba nyirabayazana w'ikibazo kandi ujye wihangana n'ikibazo n'ikiza ujye usenga ubwire Imana turabizi iteka ngo arabizi byose arabizi byose arabizi hari ukuntu abantu bikomeza muri ibyo bibazo byo gutandukana umuntu akikomeza akibwira ko natandukana nibwo azabaho neza azagira amahoro wapi hari abantu rero bazi guhisha ibintu ariko buryo umutima urabizi Imana idufashe cyane Imana itugirire neza hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ababi bariho bazahora kuko ijuru rifite abazarijyamo barahari pe ariko ntagihe no babwire barahari banga kumva ukuri barahari babagome barahari bababi nk'uko ijambo ry'Imana rivuga geno umuntu ayifite abantu badashaka kumva ukuri badashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ngo abafashe abarokore ababohore ingoyi za Satani zose abo bantu bariho banga kumva ukuri ariko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi kandi agashaka gukora ibyiza agashaka kumva ijambo ry'Imana amategeko y'Imana agashaka kuyubahiriza yose adakuyemo na rimwe Imana idufashe bene data iri ni ijambo ry'Imana nuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi ariko inzira y'ababi izarimbuka hari abazarimbuka hari n'abazajya mu ijuru barahari ibintu ni bibiri ifirimbi ya nyuma izaca urubanza turavanze muri iyi si turavanze harimo intama harimo n'ihene umukozi w'Imana yigeze kubyigisha ati muri iyi si harimo intama harimo ihene harimo abapfapfa harimo n'abanyabwenge ariko ijambo ry'Imana niko kuri ijambo ry'Imana niko kuri bene data Imana ibahe umugisha nari nifuje ko tuganira kuri Zaburi ya mbere neza buri nkunda cyane kandi irimo inyigisho nyinshi ubutumwa rero bubafashe butwigishe kandi bujye aho dukura naho budushyitsa duharanire kuba mu beza bakora ibyiza twitandukanye n'ababi bafite imigambi mibi numva afite imigambi mibi yo guhemukira mugenzi we umucyaha umubwire ko iyo nzira arimo atari yo nturangiza witandukanye nawe pe ukora ibyiza umureke nakunanira kuko gihe no munayo ifite abazayijyamo Imana ibahe umugisha bene data Imana ibagirire neza
kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana no kurikunda no kurisangiza abandi. Reka dusenga Imana. Mwami Yesu turagushimye, turagushimira ijambo ryiza utubwiye. Izaburi ya mbere ni zaburi nziza. Ariko umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Mana, bitwigishe, uduhe guhita mu ibyiza, uduhe gukora ibyiza tudacogora, kuko uzatwitura ubugingo buhoraho. Urakoze rero kugira ijambo. Reka rigire icyo rikora mu mitima ya benshi. Benshi bafata ingamba zo gukora ibyiza badacogora, benshi bahindukire bave mu migambi y'ababi, benshi bitandukanye n'ikibi bakora ibyiza kubera kuzabagororera. Uri Imana igororera abayishaka, uri Imana izi nzira z'abakiranutsi kandi ukaziha umugisha ngo icyazakora cyose kizamubera cyiza kubera ko yakoze ibyiza. Uduhe gusobanukirwa ibyo kandi tubikurikire kandi tubishyikire. Urakoze mutanga bugingo, ngaho icyubahiro cyose tugihaye wowe mu isi no mu ijuru. Uwo kubahwa ibihe bidashira, uwo kubahwa Yesu uri hejuru ya byose. Yesu tujye tuguha icyubahiro kuko uragikwiye, nta wundi mugisangira uwa mbere. Yesu izina ryawe uri hejuru y'amazina yose, ni izina dukirizwamo, ni izina ritanga amahoro, ni izina riduha ibyiza byinshi. Muri wowe Yesu harimo byose, muri wowe harimo ubutunzi bwinshi bwiza, muri wowe hariho kubaho, muri wowe harimo kurindwa. Muri wowe Yesu turatunganye, turatekanye. Muri wowe turatunganijwe n'amaraso yawe, muri wowe harimo imigisha itarondoreka. Yidukomerezemo rero, dukomeze dushikame muri wowe, tukugumemo, ugume muri twe, utwuzure Yesu, uzure muri twe igihe cyose. Tujye duhora dutekereza ku gakiza waduhaye, tugushime iminsi yose yo kubaho kwacu. Urakoze rero, ijambo ryawe rigira ububasha mu baryumva, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amen.